munsi aya ni amafaranga sibyo ni amahera ariko kandi aka ni agafaranga ariho akanawusanga kwa akenshi iyi si karatasi ni mwebwe murabyinze iyi ni karatasi no ishanje no kugerwa mu bushake kera tukikiga muri primaire twagara tujya amakayi bayigura kukamushi akazuka wigeze yari abakazashika abakazashika bara kutwa kuzitanga kugamba wiyutse zandeke kwaza tujya nakaratasi iyi ni karatasi no ishanje no kukirambishanya no itamika ikambishwe nk'ikaratasi ni karatasi ariko impamvu atari karatasi ya karatasi ni ijambo bashize iri jambo bashize bana bato iri jambo bashize hano uzujana muri resitora bakanakubwira ngo turaguha inkoko na nabwo papa ugapfa kufite twinshi ntugire impamvu iyi ni karatasi ya karatasi ariko barayifashe batora abantu nabo bashyizeho ijambo barababwira ngo tubahaye ubushobozi bwo gukora mufate agapato mugashyireho ijambo agaka umugabo udufite ari twinshi uzuye mu nzu muzamu mwubaha atababwira umuntu baje data wo mu ijuru wibaza kwacu ubuzima bwiza wibaza ibyishimo byacu wibaza inyungu zacu wibaza wibaza kwacu amahoro yacu wibaza kwacu n'ibyiza byose uriye neza twongere gusaba ngo ugana n'imitima yacu ugana n'imitima yacu ugana n'imitima yacu Yeah.
dukomere Imana amashyi. Yesu ashimwe cyane. Turashimira Imana tugiriye neza cyane kubera ahantu turi ukunda kuhavuga, ahantu turi ni ahantu hakomeye. Yesu ashimwe. Ni ahantu hakomeye cyane, gusa imiterere yacu ikintu duhorana, ikintu kitadusaba ikiguzi, tubona ari igisanzwe. Iyo bagutomboye muri HCR bakakubwira ngo kugenda harya wasabye, murahazi neza. Iyo tugeze kuri ako kantu, isomo ryiza riteguye kwigana cyane. Harya wasabye muri leta runaka, natekereza ko umuntu we uko bimeze mu mutima, uko bimeze mu mutima bakubwiye, none utekereza ingendo ugira, ugenda bwa mbere, ugenda ukaja kwiyandikisha, ukitanga, wamara kwitanga ukagira nk'imyaka 6 bashaka guha zibo ukabategeyeho bacukona uko bigenda byegeye birumvikana. Uzuja kubimenyera uyu muvandimwe we nanjye yitwa yaradusuye iwacu. Ubu iwa kwiriya ibyo yaravyibagiwe papa, yaravyibagiwe icyo cyifuzo cyarashize ni histoire yarari, ariko nkatwe twetu ni ikintu kiri mu mitima, ni ikintu abantu benshi bamirimo. Iyo kibaye bazi gutangira ugasezera abantu, ndetse n'ibifite n'udutebe dusha, abafite nk'akamodoka bakagurisha, uba ufite ibyishimo birutandagira ngo iby'Imana biba ari ibyishimo. Gabanya mikrofone yabaye nyinshi cyane. Uba ufite ibyishimo ku rwego ibyo twiziranyeho. Ibyishimo byari ahantu ni byiza. Tuba tuzi ubuzima buragoye, tuba tuzi ibihugu biratanga. Biriya bihugu twifuza kujamo, babiteguriye abana babo. Ubu bari mu nkatwe uyu munsi, imyaka yacu n'imyaka yabo, ibo babiteguriye abana babo, si bariya babikoze, ni ba sekuru. Uyu munsi amahanga cyane cyane abanyafurika twifuza kujayo kubera iki? Tuzi ngo hano iwacu ingene sisiteme iteye. Sisiteme uko iteye, umuntu yoburara, yobwirwa, yobura icyo kurya, yobura umwenda wo kwambara, yobura, dufite byinshi tuba wo kwirukana mu nzu. Hariya siko bimeze. Iyo rero biba byegereje, hari ukuntu waba ubona biciyemo isengesho twese dukora, ubwo bushake, ibyo byishimo n'uwo munezero biza bije umuntu azajya kubimenyera. Nyine ngo uyu muvandimwe uvuyeyo maze kubaka amazu nkangahe hano,
ayandi Rwanda, ayandi muri Kenya gutyo. Ndavuga ikintu vuze ngo hano hantu harakomeye titwobyumva cyane kubera ko nta kiguzi yaba uko umuntu azoza yinjiramo ari uko atanze $1,000 bumubwira ngo ahantu harakomeye yovuga ngo harakomeye. Ariko Yesu iyo aje mu ijuru agasiga amateraniro ku isoko umuntu wese ubasha kuza mu Kristo azobanza gura amateraniro, kubera ko icyo tuzi ko kigurwa turabizi ko kiba kimeze. Iyo rero twayaguze yaduhenze yatubabaje kibi bintu nyine tuba twifuza kujya mu mahanga kubera impamvu iyo tubigeze kuja twumva ariko iyo tugeze hano kubera ko twigeze wazana n'ikigori turi batoya ababyeyi bacu bakiduha, abenshi bamwe batazanye ikigori batanze urukwi, abatatanze urukwi batanze umwumbati. Noneho kumva ibintu twasanganye bamukecuru, ibintu bamukecuru nabo basanganye ni ibintu biraho nyine biraho. Ariko bene data Yesu ashimwe, nongere mbabwire ngo nuko twabisanganye ababyeyi n'umugisha. Imitima yacu uzubwira umutima wawe, umutima wacu ukamenyere amateraniro. Yesu ashimwe, ukamenye uzubwira umutima, ubwire ngo mikrofone iri hejuru cyane wimaregaho cyane nawe wihegere nyine ngubwire ngo iraho. Uzubwira umutima wawe ngo aho ni sawa, ubwire umutima wawe ngo umutima wanjye, ubwire Dawudi yakazabwira umutima we mu mutima wanjye. Umuntu azaganira n'umutima we, umutima wanjye ukamenyere inzu y'Imana. Yesu ashimwe, Imana ishimwe ko Imana yadusigiye amateraniro. Imana ishimwe ko yaduhaye ikanisa. Imana ishimwe ko yaduhaye bene ibi bihe. Iyo ibishyira ku isoko ngo tubigure biba bitugoye cyane. Igihe rero twabihawe ubuntu, Yesu yarabiguze, yabiguze amaraso ye, yabiduhaye, nitubigeramo tuzatubizaza umusaruro. Yesu ashimwe, tubikunde tubibyaze umusaruro. Ibi bintu ni byiza cyane. Bwira mugezi wawe ahantu ni heza. Nubwo utatanze $1, utatanze miliyoni, utatanze amayero, ntacyo ari uko wabihisemo gusa. Ukumve mu mutima wawe uzagabanutse mu bimenyere. Abantu Satani yenda gufata amateka bo mu ikanisa ni abantu bazamenyera amateraniro. Umuntu wamenyereye amateraniro niyo yarwaniramo, ukamenya uwoya nuko nyine yageze muri finale. Umuntu wamenyereye amateraniro aza bifata nk'ibisanzwe, hakurya ngo gukandagira muri gare ugatukana bariya ku modoka umuntu akamaza cyangwa kubabaza ubwo wowe ugatuye umuntu umubwira ngo wowe uyu ni gukandagira cyangwa iki birasa muri fiye umuntu yagukandagira cyangwa nawe ukamubwira ijambo ribabaje ni ibisanzwe ni hanze. Umuntu rero wamenyereye amateraniro hano yohafatamo muri gare, yohafatamo mu isoko, iyo wamenyeranye niyo kugira ngo birasanzwe. Ariko umuntu nkunda indirimbo ya Muhambi zivuga ngo simama tembeyeni kwa heshima
mkompleta beleza. Simama, tembeeni kwa heshima mbele zangu. Tafadhali simama, tembeeni kwa heshima mbele zangu. Abudu, nyenyekea, tetemeka mbele zangu. Uzoga mwingine. Simama, tembeeni kwa heshima. Kiswahili ndagira ngo kimuvine. Nakazi Kiswahili mutumubwira aya makuru. Simama, tembeye kwa heshima mbele. Amen. Kabisa. Uzungire umutima wawe ngo simama, tembeyeni kwa heshima mbele. Abudu, nyenyekea, tetemeka mbele. Nubishobora uzabishobora, uzabona Imana mwinshi. Nubishobora ukabishobora, ukabona umutima wawe washoboye icyo kintu, basore batoyi ukabibona, ukabona uzuhagarara, uzusimama, ugatetemeka, ukagira ukanyenyekea, ugatetemeka. Bamuhungu cyangwa umukobwa cyangwa wa mama uzoba warahuye n'Imana. Imana umunsi Mose yahuye kuri wa musozi akabona ikirimu cyangwa cyarimo kwaka umuriro. Ijwi ryavuye baramubwira ngo hagarara, kwetura imbere. Simama, tembeye, hagarara, kwetura imbere. Uko ugeze abazasoma Bibiliya awugeze nahera. Hano hitwa hera y'Imana, kuko iby'Imana zose iyo bavuze ngo ni amateraniro yera, ni igaburo ryera, ibintu byose by'Imana habamo ikintu cyitwa kwera, igaburo ryera. Ibyo turya hariya mu rugo si bye, umutsima si uwera, umugati tujye twisuwe n'umugati. Iyo dufashe ifunguro umugati tukavuga ngo turafashe umugati, arawushanyagura, arawushimira n'umugati ububaye wera, kubera ko uwo witirirwa nyirawo wera. Amateraniro saa yacu, aya materaniro saa y'abantu n'abantu, aya materaniro saa y'abahungu n'abakobwa, aya materaniro saa y'abagabo n'abagore, aya materaniro n'ay'Imana n'abantu. Kandi Imana ni yera. Haleluya. Imana ni yera. Tafadhali, Imana ni yera. Nuje imbere yayo, Bibiliya iravuga ngo ubanze wigeze, ubanze wikontore, ubanze winyuza aha, ubanze urebe mu mutima. Kubera kuko ugiye guhura n'udasanzwe. Izo yaravuze ngo yemwe ababishega baremerewe, nimuze mumusange. Iyi miruho dufite, uyu mubabaro dufite, aka gahinda dufite, ibi byago dufite, niwe wenyine ufite igisubizo cyo kuturuhura, akongera izaro umubabaro akabihindura umunezero. Haleluya. Ariko iyo ufite umutima w'akazi wese, iyo ufite umutima umenyera, waramenyereye, ubwinshi ukuri aho hantu tuzahuranira. Wokora amakosa kuko yakorera hariya, ahandi hatera, ahandi hose ndiye, ariko ahandi hose ndiye, ariko hitwa hera. Ibintu byose by'Imana biza mu kwera, ibintu byose byizera, ibindi ni bisanzwe, ibindi ni kawaida. Nuje imbere y'Imana uzurinde ikirenge cyawe. Biravuga ngo niwegera uko ngo biravuga ntawe uzapfa, nubwo ntibazi kugira ngo uyiprofite,
hari abantu nkunda muri Bibiliya cyane baza bashariye. Ni umugabo witwa Yakobo, yaravuze ngo sinkurekura ndapfa. Uyu mugabo ni Sawuli. Uzi icyo yasobanuriye umutima wawe? Yasobanuriye kutabone sinkurekura kibiba ahubwo yiveho ku isi. Nta mpamvu yo kuba ku isi ndafungisha inzikido cyo kutagira umugisha, inzikido citwa umugisha. Simpuye n'umugabo ubitse imigisha, mpuye nawe ahana umugisha, hano n'umugisha, hano aha byose sinkurekura, sinokurekura. bisobanura ngo mpuye n'umugabo ufite umugisha, mpuye n'umuntu ufite umugisha, mpuye na marayika. Sinkurekura. ndawukuraho ndakura. Yawumukuyeho cyangwa ntiyamukuyeho? Yawumukuyeho. Abazasoma Bibiliya undi muntu wa kabiri ni wa mugore asaza Yesu, aramubwira ngo umwana waje yarwaye indwara y'uburwayi, ndapfuye n'umubabaro, iyi ndwara yambuye isoni mu bantu, mfite agahinda. None mwami Yesu araza kubwira intumwa zibona zimuhaye icyo ashaka, aratambika aja kwa Yesu. Yesu amubwira ijambo ribi. Hari ijambo Apotre Gitwaza yaravuze ngo umuntu uzi icyo ashaka ngo nta kintu kiza kumusubiza. Nawe umuntu utazi icyo ashaka, umuntu utazi icyo ashaka akantu kose kaza kamucika. Umuntu uzi icyo ashaka amaze wewe. Uyu mugore ni igihumbi cy'umugore. Yesu niwe muntu abantu bose barumviraga. Yesu yitwa umunyembabazi, Yesu yitwa ntagira urukundo, yitwa urukundo. Hanyuma ngo amubwira ijambo ruvuga ngo mugore, ibiryo byanjye sinomara guteka umususu ntabwo ntaca ngo nteke imiteja, ngo nteke ipirawu, ngo nteke ngo ntekura amateke ikibuto n'ishuri. None imbaraga zose nama ntekura ngo njyane umubari urabuze, nta nimeza zirira n'isahani, ngo nama nshyiraho imizuzu, ikivuguto, ishushu, sipageti n'imyumbati ndetse n'amata, ngo nama ntekura. Sinofata ibiryo ngo bihita cyangwa ikibwana umuhungu wawe ugana ikibwana, umwana we ugana ikibwana. Umugore aritonda, arikoza, aritonda. Uyu mugabo harimo ibisubizo cyane. Iri jambo abwiye niko bimeze cyane. Ndakora aritonda. Umuntu ubabaye, iyo ubabajwe n'iki ukabona igisubizo cyawe kiraha, utabikuye ubu upfapfa, ukwiye kuja gukorerwa deliverance. Hanyuma umugore aritonda, aramubwira ngo warangije mwalimu, mwigisha mwiza, warangije ati cyane. Sasa kondo karanga none maranzanire ari imbwa y'iwacu yitwaga Kinaka.
yitwaga Kirogota sinofata n'imaraza ndende Kirogota cyangwa sinobikora mama aramubwira ngo ye naje kunyina sinofata ibyo nakarane amuzana mu byanditswe nzobabwira ibyanditswe amuzana mu byanditswe aramubwira ngo yego neza ngo imbwa nazo zifite ahantu zemerewe sishakira ibyo uzaba hari ahantu uduceri tuba twatimutse hakaba ahandi agatsima kaba katimutse abantu bataza bamenya gushyira neza mu kanwa tumwe tugasohoka turiya twatimutse ku meza uzi ko bataza batujyana turiya tugusha sishaka imizuko ndashaka utuka karimo umuse cyangwa umusi akanyuma bashizeho sinzi ukuntu wagiye gutekarakareka wagashyize mu kanwa ntikamudore karatuka arabagacira ku meza nitujye gukusanya nitushaka sishaka Yesu ahindura ivu haleluya mw'abantu mwe hari abantu bazagera mu pasiteri ngo yamubabashe ngo yamukomerekeje akabyara uwa ntakiza gusenga Yesu nya Yesu yaramubwiye ngo ibiryo byaba aramubwira ati yego ibyo ndabizi amukubita ikintu wa mugore yagombaga kubwira akavuga ati jewe niba Yesu n'abandi bazabahura nawe birashoboka ko yatari wa Yesu yariwe ariko aramwitondera ntiyamubwira ngo mugore mu Kirundi bazavuga ngo nyina wacu yamwise mama nyina wacu mbere yamwise mugore ariko ubwakabiri yamwise mama nyina wacu sindabona kwizera umeze umwana wawe kuva uyu mwana n'indwara n'umusoro ndavugikiwe ndababwira aha hitwa ahera nahera kubera nyina muwe iyo umuntu yashitse hano akamenya aho yashitse ariko iyo yahamenyereye ntacyo azaba zobwira umutima wacu uzirinde kumenyera aho abandi bakora ibisubizo aho abana bagwereye ariko washika wamenya aho waje agakiza kagatahira haleluya Imana idufashe sifa kwa Mungu Imana idufashe twahigishijwe na ba mama twahigishijwe na ba data twahigishijwe n'ababyeyi bacu ba kera tukagira ngo twagiye ahasanzwe hano nahe mu mazu wacu sahe ibiryo tusize ba data sabe ba mama sabe ariko iyo twashyira ibintu byose by'uriya mugabo zitwa ibyeyi kubera nyiraho muwe haleluya iyo dushyitse kwigaburo tuvuga igaburo ryera nicyo gituma nubwira ahantu ubwira ngo nahe kubera nyiraho ubusitsi birenge ubwendegaho uzobushitse aho kugana uzobushitse ahantu ho kugaba uzobushitse ahantu uzobushitse ahantu ho guhozwa amarira uzobushitse ahantu ho kuruhuka umutima uzobushitse ahantu reka kurangara yaravuze ngo uyu ni marayika ndamubonye ni marayika sinkurekura Yesu ashimwe nasobanuraga hano hantu umwanya wose
ariko ikindi gitabo asobanura ahantu bamenye uko muhazi bongereyeho muhazi ibikubabaje hano ni nka kurya iyo utangiye kurya umuceri ukumva umuceri agaseye tuzume umuceri mu isahani n'uwo mwitamo wose tuzi umuceri uzamuhigisha uzamugenda uhigisha ururimi ukagakuramo mwebwe ntabwo kubana kuri Tanganyika muri za ntara mu mikebuka iba nkabaho ariko ushaka hingwa ukarikuramo umunyofu ukawurya umunyofu ibintu byose bibazandika ibiri nkabaho ikirigo mukamira n'ubuzima. Haleluya. Imana iduhe kwishurirwa hano dukomere Imana amashyi. Cyakabiri turashimira ubuyobozi bwa gatatu Kofi na komite turabashimiye twatangiye kuvugana kiri iwacu aratwakira musanzwe n'ibintu urumva umuntu ari umunabi azaba inshuti y'abantu benshi umunabi umuririmbyi bagira uburyohe Imana bashizemo bazaguma kuba inshuti z'abantu benshi nuko rero bavugana kenshi amakaze numva iyo umuntu rero yatangiye kuguha akazi ukiriyo uzi ubona ko amukunda mwarakoze komite ya gatatu abayumve muri rusange Imana bagirire ndabashimiye ubuyobozi bw'itorero aho mukorera babaye ikibanza Evera Jarosi Imana kumisha kubera ko watanze ikibanza uze wowe uze n'abandi bose itorero muri rusange ikibanza n'icyakeje kugira ngo ni mu by'ukuri kuba mwaratanze uyu mwanya ikibanza abantu bakwikoreramo turabashimiye iyo mutabyemera mwebwe bamufite urufunguzo muzemera cyangwa muzemera ariko turabashimiye ko mwatanze ikibanza abantu b'Imana bidagadure mu ijambo ry'Imana babwira neza buri n'ibintu Imana ibamugisha ndavuga komite yose ubuyobozi bw'itorero ndashimira ndutira turi kumwe batangizanyije urugendo Imana ishimwe mu buririmbyi murabaza abaririmbyi nyine baba mu buryohe bw'ibyo Imana bashizeho kuba turi kumwe nawe mu rugendo zabaye byiza cyane yafishi yarandyoheye ndashimira cyane by'umwihariko turakomeza gushimira mama waduhaye uburyo bwo kuza mu bakristo hano baradukunda natwe turabakunda ariko batanze ubushobozi bwo kugira ngo tuzatwe twirinde abakristo batanze ubwo buryo mu by'ukuri mama hariya marene wacu n'umuntu yabayaga marene w'igihugu w'amerikane arakoze marene turagushimiye cyane mu by'ukuri babikoze neza dutekereza turagushimiye n'abana na papa w'abana mwese umuryango turabasabira umugisha hari umuhimba wigeze kumbwira mbwiyo wasirimba wigisirimba ukubera ingana zikigira imbaraga wazamba kucerekeza ku mugore no ku bana umunezero iyo apfuye kunezerwa gusa umuntu mbabwiye wazamba atangira ngo agaca umuyoboro umukunga umunezero ugume ugere ku mugore no ku bana ngwiyo yabikoze gutyo n'akana kare karwaye bazasanga kagize none igisirimba cyose ubu mugifata uzaba ukiyobora umugabo ukiyobore ku bana ukiyobore muri bizinesi ukora ukiyobora ahantu hatandukanye mu by'ukuri ni umugisha ukomeye kandi ni nziza yewe tumukomere amashyi
mwese bwo mu gatatu Imana ibamugisha. Nshimira abanyamakuru bacu, nagira ngo abanyamakuru bacu hari igihe bagazama kudayigisije, ndagira ngo abantu bose bazanabikora. Sawa hari ukuntu iwacu bagazakora sinzi ahantu henshi singuge mu mazina wavuga wenda nk'urugero nk'imbo bakamafata urusake bakamagukubitaho umugezi n'akantu gusa nyine gaciyemo kugira ngo wumvishe abantu ijambo bakamafata nk'urusake cyangwa igihe ariko bavuze ko ari sawa murashiraho titire nyine umuntu yatanze. Imana bamugisha nabo tubakomera amashyi. Reka dusome hanyuma tuvuge kuri uyu mwanya wundi sose. Samweli wa mbere 15. Samweli wa mbere 15 murongo wa mbere. Umuntu uzi gusoma ari Kirundi cyangwa Kinyarwanda. Samweli wa mbere 15 murongo wa mbere. Uzi gusoma neza? Ndagerageza. Igitabo cya Samweli wa mbere 15 guheraho haravuze ngo hanyuma Samweli abwira Sawuli ati Uwiteka yatumye kukwimikisha amavuta ngo ube umwami wa Isirayeli. Nuko rero ube wumvira Uwiteka mu byo avuga. Uwiteka nyir'ingabo avuze ngo nibutse ibyo Abameleki bagiriye Abisirayeli ubwo babatambiraga mu nzira bava muri Egiputa. None genda urwanye Abameleki ubarimburane rwose n'ibyo bafite byose. Ntuzababarire ahubwo uzica abagabo n'abagore n'abana b'impinja n'abonka n'inka n'intama ingamiya n'indogobi. Nuko Sawuli ahuruza ingabo azibarira Iteraimu. Hari ingabo zigenza ibirenge 2,000. Amen. Bakoze cyane. Asifi. Dongera usaba inyuma sawa 22 some tuvuge ngo amen. Amen. Ngiye kubaganirira ijambo rivuga ngo kumvira. Iryo jambo nshaka kuganirira mwanya mutoya. Ndavuga kumvira. Iryo jambo numva umutima wanje wahawe kubaganiriza. Ubukristu bugizwe n'ibintu byinshi, ariko ikintu kiyoboye ibindi mu bukristu, ikintu gikomeye kiyoboye ibindi mu bukristu, umukristu kiyoboye ibindi mu bukristu no kumvira. umutima w'ubukristu turi kumwe kagira mu ndebe mu byumve. Umutima w'ubukristu hari ibintu atobamo kajoriti, hari ikintu umuntu yobura ubuzima bwakomeza nko gucika ukuboko. Dufite abantu benshi bagira ubumuga bw'ukuboko, ariko n'abantu bazima bakora ibintu byose bose. Hari umuntu ushobora kugira ikibazo cy'ukuguru agakira ukuguru kubera impamvu runaka, uwo muntu
agakora ibintu byose ukabona yegabuza urubingo, ariko mu by'ukuri ubuzima bwarakomeje. Hari abantu baje kwa muganga bakababaga ibyo mu nda, bakabaga, bagasatagura, bakamenagura, bakabakuramo bene ibyo. Ariko hari ikintu umuntu yobura ubuzima bw'umuntu bwawe nk'umwuka, nta kajorito w'umwuka. Umwuka usohotse uwo muntu yobaho ubuzima bwawe. Nk'umutima aramutse ntiboba umutima igice kimwe ngo asigaye. Umutima nta kajorito w'umutima ubaho, nta kajorito w'umwuka ubaho. Hari ahantu hari umugabo umwe tugeze kutwigisha ndatubwira ngo arupfe. Noneho yari afite akantu nyine abura mu bwonko, si mwene umuntu wamukozeho utari mwiza, urumva ntabuze ibintu akabikora sansibilike. Noneho nyine mu muhanda umugore umwe aramubwira mu gitondo cya karate ugiye mu isoko, none ganyawe nawe usigaye muhira, abana nibava ku ishuri ubagaburire, ubareberere, ubafashe, njyewe ugiye ku isoko. Bati sawa, urakoze cyane. Tiyagaza yanjye. Noneho umugabo aramubwira ati ngiye gamuha, none ganga y'amafaranga nuva nangiza gutunganya ibintu uje mu isoko uhaye uze utekera abana. Amabwira umugabo atekera abana mutanze uvuze abandi barangije, none ga wihana. Umugabo ndagira arabwira atangira kumbwira ati none se urita ku bana b'abandi, ufata ibintu by'abandi ubikore n'ibyawe, wowe none baragira tumubwira bakunda mubiya ushaka abantu. Umugabo arabara cyane kubera ko azi ko umugore nyine afite akantu mu mutwe, afite akantu mu mutwe. Uyu mugore wafashe umugore wanjye ubwo nyine yamukitse, nta mwanya agifite wiziwe uwo. Kandi nyuma umuntu nyine atamubwiye ngo amubwire mbere, iyo amubwiye mbere iwe ntabakire biziwe ngo ni bwo bukirisitu. Si ubukirisitu, ni uburwayi bw'umuntu. Yari afite agisida yo mu mutwe, mu mawazo, bituma bigenda. Ariko muzi ukuri uwo muntu nyuma y'uko nyine ako kantu katabayeho, abantu bagaza baza kumuvangira, yari umuntu ukora ibintu byose neza, ubuzima budakomeza. Ndavuga iki? Umukirisitu babukuyemo kumvira, nibwo umuntu bakuyemo umuntu ibyo ubukirisitu, umutima w'ubukirisitu, imbaraga z'ubukirisitu ni ukuri. Kumvira iyo ukuwe mu bukirisitu ntibuba bukibaye ubukirisitu, ni ikindi kintu, ni idini, ni ikintu abantu bihimbiye kiri aho, ariko si ubukirisitu buva ku Mana. Haleluya. Ngiye kubasobanurira umwanya muto. Bene data, ngiye kubabwira imbaraga zo kumvira. Imana iriyumvira, iricara mu ijuru twari kuzayicara n'ibizayicara sinzi kwibaho, ariko iriyumvira. Iyumvira umugabo witwa Sawuli. Abanyisirayeli bari bagize iminsi bavuga ngo turashaka umwami, turashaka umwami, turashaka umwami, turashaka umwami. Nuko bari babaye. Imana irabyumva, ibona ko uburenganzira bwabo, iramutora. Sawuli buke mu gitondo ngo basanga indogobe zabo zabuze. Indogobe bari batunze indogobe, kuko bogura ihene, batunze ihene, abantu bazaborora ihene, kuko bavuga ngo bazaborora inka, babuze inka, nabo bororaga indogobe. Indogobe zabuze, zibuze
Isa aramubwira Kishi, aramubwira ati genda uje gushaka indogobe, ari indogobe zabuze. Arasohoka aragenda azishaka ari kumwe n'undi mukozi wabo, umwungeri waziranye. Baragenda bazishaka kuko hano hageze ni kwishaka mubisi kwishaka bakambuka hari hakurya mu Ngagara, bakambuka mu Ngagara bagashika mu Cibitoke, bagakomeza mu Cibitoke, bagakomeza bakazogera za Gatumba, bakagenda bakambuka muri Kongo bakagera Kibuvi. Baragenda bararara, barongera bararara. Ariko Imana yari bifite mu mugambi. Imana baragenda bashaka ati tuje nariya. Ngo baruhe babwira kwa Samweli. Bageze kwa Samweli baravuga ngo hano haba umunabi, haba umuhanuzi, hano hari nabi hano. None tuje kumubaza amakuru y'indogobe zacu. Baragiye. Ariko Imana yarafite gahunda kuri Sawuli. Ariko Mana we, icyo mpanga bimaye umunsi muzo wo kurema, ariko sindabona umuhungu waruzaga. Uzi gusohoka ugiye gushaka ihene zanyu, Imana yateguye ubwami. Uzi wewe mwawazi ufite ihene cyangwa ufite indogobe, Imana yateguye excellence. Imana yateguye nyakubahwa. Ko muratekereza kwa perezida uzi gusohoka ugiye gushaka ingurube, Imana yateguye presidansi. Cyoma munsi muzahure nayo nzatekereza icyo kikibaho. Uzi gusohoka ugiye gushaka indogobe, Imana yateguye intebe y'icubahiro, bagusukaho amavuta mu banyari. Wasohoke kujya mwandi Samweli aramubona, aramubaza. Ya Samweli Imana kera abantu bagira ifishe, kera Samweli yamukubise muri kamera ati nguyu muhungu niwo Nazareti abo mwana. Noneho Samweli aramubaza ati se kwa Samweli bagazabita bamenya hano batubwira umwana wawe ni ati bamenya ni wowe bamenya. Samweli ati tubwira icumi ibyo ufite byose ndabizi, ufite kamera, Imana yabinyeretse. Tubanza tugende ndagusangire, ndakubwira amakuru yakuzanye. Ariko ubu muri indogobe zarabonetse, ahubwo papa wawe afite ikibazo cy'uko ari we waguze. Burya indogobe zari hajya mu gisambu inyuma y'iwanyu, ntaho zari hirya burya mu gashi, waragiye zamazizi. None indogobe zirahari, tugutinye ni we waguze. None kandi nawe hari impamvu yatumye uza. None data wenda tubanze gufungurire, murashoshe, nubanza mu gitondo ndakubwira icyatumye uza. Sa umusore mutoya umuremure cyane mwiza w'isatsi yari baragera gufungurira, bararya, barataramye, bavugana amakuru. Ubice mu gitondo ati rero Imana igize iminsi yiyumvira uyo ubwami bwa Isirayeli, ni wowe tombora yaguye, ikarita yakuye, bwana yakuye. None data yembe jokeri yari igihugu mundu yakazayitwarayo yatawa tangaza. None data ni wowe ikarita gikunga, uzi gikunga ni wowe yakuyeho. None ibintu bimeze neza. Umuce Samweli arambwira ati zoza kukwimika, uzoza iwanyu ushaka abantu. Samweli niwe wari umwami, niwe wari umuhanuzi, niwe wari umutambyi, niwe wari umucamanza. Icyo gihe bagaze bita abacamanza. Baravuga ati ahamagaye abantu bose tuzohure
bereke Imana imizi gusa tuvuge ngo amen. No umunsi wo guhura agiye kumuha inkoni y'umugara, agiye kumumena amubwira ijambo. Vuga ngo ijambo. Amubwira ijambo. Basore mwe muzitondere ikintu cyitwa ijambo. Bakobwa bacu muzitondere ikintu cyitwa ijambo. Nigeze guhabwa imbaraga z'ijambo. Ijambo uruzi aya ni amafaranga sibyo ni amahera ariko kandi aka ni agatoki ariho akanawusanga to akenshi iyi si karatasi ni mwebwe murabyinze. Iyi ni karatasi no ishami no kugerwa mu bushake kera tukikiga muri primaire twagara tujya amakayi bayigura kukamushi akaziga wigeze yane yabakazashika abakazashika twara ko twakoze bitanga ukamba wibutse zandeke twaza tujya amakayi. Iyi ni karatasi no ishami no kukirambisha no itamika ikambishwe nk'ikaratasi ni karatasi ariko impamvu atari karatasi ya karatasi ni ijambo bashize. Iri jambo bashize bana bato, iri jambo bashize hano uzujana muri resitora bakanakubwira ngo turaguha inkoko nyamwanga. Papa ugapfa kufite twinshi ntugire bapfa. Iyi ni karatasi ya karatasi ariko barayifashe batora abantu nabo bashyizeho ijambo barababwira ngo tubahaye ubushobozi bwo gukora mufate agapato mugashyireho ijambo. Akaka umugabo dufite ari twinshi uzuye mu nzu muza mumwubaha atababwira umuntu Samuel amubwira amubwira aramubwira ngo mwana Imana tiwabisengeye tugize iminsi ubisengera tiwari mwihutuma nta kintu na kimwe wakoze mu mutwe hari ihene wari ugiye gushaka ihene z'iwanyu, wari ugiye gushaka indobo z'iwanyu, wari ugiye gushaka nimba ari inkoko cyangwa ihene cyangwa ibanga wari ugiye mu matungo y'iwanyu ariko Imana nyiri irakugabira iguhaye ubwari iragufasha burya iguhaye excellent. Mucho meza bazabyo excellent. Imbere y'izina ryawe bakandikaho excellence coffee excellent. Tiwa bisengeye ta gahunda muri wowe uri wanyu uri mu ndogobe uri mu ihene uri muri aktivite zawe uracuruza ifaranga uri mu bishyimbo uri mu biki. Imana ikabitekereza ubwami wagiye mu isoko wagiye gucuruza iyo yapanze ubwami. Umunsi wo kwimikwa era Samweli yarabizi isakura yari umuhanuzi
yamutanze yamujyanye aramubwira amuja ongera usomere ijambo yamuha zotimija adusome 15 hanyuma Samweli abwira Sawuli mwitoze mwumve Uwiteka yatumye kukwimikisha Uwiteka nyir'ibintu yatumye ngo ube umwami wa Isirayeli kukwimikisha amavuta ngo ube umwami wa Isirayeli nuko rero ube wumvira Uwiteka avuga uba wumvira nuko papa icara Uwiteka Imana yantumye kukwimikisha amavuta ngo ube umwami wa Isirayeli aramubwira ngo none da ube wumvira Uwiteka musa hari amatangazo hari amabwiriza tafadhali da nako kandi gusa n'amagambo kandi ube wumvira muzi Uwiteka hari amabwiriza Samweli yumvira yagishyira mu Sawuli yagishyira mu hari ukuntu Imana ivuga ijambo rikinjirira hari gasohokera nigiriye nabi iyi si yameze ati iyi si si nyoko wanyu si nyogosenge iyi si irimo Satani irimo abadayimoni irimo abarozi irimo abapfumu irimo abarakare irimo ikuzimu n'amapepa azagenda igihe cya Satani cyo gukora kiracyahari kuba udafite Imana yaravuze hanyuma bikinjira gusa uzora ibitureba usubire abari uzasigira abantu siso tubifurije ko turababwira amakuru y'abatwara ibibazo ufite nimubona twarize muze musubira inyuma dutekereze ngo Uwiteka yavuze hanyuma byareje bisohokera dufite ibibazo wumvire muzi Uwiteka Imana ibahinda Imana irafasha tiwari muri gahunda irafasha kandi aramubwira Samweli yaragize iminsi kuri tele yaragize iminsi kuri tele akora n'Imana azi neza icyo Imana yavuze akagifata agishyira mu mutima yari umurongo Imana yavuze yakaraga kuri ivuze Imana ikafata Samweli agashyira mu bikorwa kuri ivuze akabishyira mu hanyuma bakorana n'Imana Imana izitanga umugisha ikongera umugisha igasubira umugisha Imana yaremye umugisha ngo wacu iminsi yose Imana yaremye umugisha yuha Imana yaremye amafaranga ntiyagura Imana yaremye inka n'ihene ibiduka Imana ntiyatwimye amata nk'izo yamunije Imana ntiyatwimye imodoka nk'izo zigendesha umujyi Imana izitanga ijambo yatanga ijambo umuntu akanyuma agashyira mu mutima hanyuma yarigendera imigisha ijuru rigakinguka imigisha ku manywa na nijoro ikaza iyo umuntu ashatse kwitana bene uwo muntu wumva ijambo ry'Imana akarishyira mu bikorwa uwo muntu aza yunga ni nko kugutereka muri yasima tibota agahanga k'umuntu wasenze wumva ijambo ry'Imana hanyuma mubwiye ku murongo ubugiye kurwana n'Imana kandi n'urwana n'Imana amapepo n'ibiheko n'izorwana n'Imana tubikoze Samweli aramubwira ngo data ubu wumvira Imana irakugabiye witonda yitera ugeze muri ubu bwami buzo kuryohera ubu bwami buzo kuryohera bwiza ubu bwami uzosigira abana bawe ariko mukuramo kumvira ugashoboramo koko ntibyareganye umutima ntiyamenye ikintu Samweli yamubwiye ntiyamenye ugeze umusaza ugize imyaka kuri tele
tiyamenye ijambo yamubwiye icyo bivuze. Hanyuma Imana iramubwira hariya twasomye ngo genda uje kurimbura Abamaleki, genda uje kurimbura Abamaleki. Yamagenda akareba abakobwa beza akabakuramo, abagore bakiri batoya b'ibitinyuka akabakuramo, inka nziza akazikuramo, ihene nziza akuramo, abasore beza bene ngo bazozakoresha imirimo y'inama abakuramo. Yamagenda atoranya arazana, afata n'umwami wabo witwaga aramuzana, warangize n'intama n'ihene n'ibindi arabizana. Samweli yakamera kwakunda abanye n'Imana iwe umutima we. Dawudi yaravuze ngo nabika ijambo ryawe umutima waje Mana kugira ngo ntagira ntazagucumura. Ngo Imana iramubwira ngo Sawuli ngiye namuhaye igihugu, namuhaye ubwami, ariko yakuyemo kumwe. None se natanyumvira ibi bidazashobora, ubwenge bikwiye ngo ibyo bintu yakoze ni Samweli yamaye ngo gutama no guhebera ubwenge n'inka zarira ko wahure nabo. Sawuli yamaze amubwira ati dore ibyo Uwiteka aramubwira ngo wakoze iki? Kandi nawe numva gutamba kw'inka, numva guhebera kw'ihene, numva kwabira kw'inka n'iki uzageze urumva atangira kumuhisaba. Yewe Imana iravuze imyumvire yawe irafasha abari kuyobora. Sawuli byagiye ubwami bw'umunaniye, havuka abagabo bitwa Goliyati, baramuvugiriza, atangira kurwara indwara z'ubwoko zo kubohera z'abadayimoni, akamagwera mu baturage, amacandwe n'inani. Imana imuva aragenda. Byarangiye abana bashize, byarangiye akoze amakosa yakuye mu kumve. Bakristo babwiye zoza wica, dore ijambo ry'Imana, zoza wica usome umusanzu uvuge ngo iri jambo nije kuribwira. Ijambo ry'Imana rivuga gute ku maturo ubirebe kuzumvira. Ijambo ry'Imana rivuga gute ku cyacu urebe kuzumvira. Ijambo ry'Imana rivuga gute gusenga urebe kuzumvira. Ijambo ry'Imana rivuga gute kubabarira urebe kuzumvira. Imba zarakugoye. Imana yacu si Imana y'inyamujinya, ni Imana y'inyembabazi. Iriho amakosa uba wakoze, iba yiteguye kukubabarira, kukwihanganira, iba yakwihanganira kugira ngo ugire umutima wo kumenya ko wabikoze. Uze hano ikubabarire, hanyuma wishakemo imbaraga. Hari imbaraga ziba ku gicaniro umukristo agenda akambara imbaraga zo mu mutima, akumvira Imana, hanyuma ibyari byaramutsinze agatangira akabitsinda. Uko atumvira agatangira. Ariko ubuzima bw'umukristo buba utumvira Imana, bavanye umukristo azarira, Imana ikamureka. Yaretse Sawuli iramurekera. Ibibazo byinshi dufite n'abagahinda kenshi twakuye mu turi abakristo batumva. Abadayimoni bene nabo bazashobora bene abakristo batumva. Abadayimoni bazavuga ngo abandi sawa cyane, kurwana n'abandi sawa cyane, barogosha, basaba kurwanisha abakristo, bagirana amashami, bagirana ibitutsi. Umutwaro n'iki gihugu kidafite abasirikare bakiri, n'inkinzu idasakaye, n'inkinzu irangaye idasakaye, igikunduke cy'inzu, ariko ikitwa inzu ni ikintu kiri aho y'imvura igwamo, yinjira n'abari mu nzu. Ariko murebe uko dushuye, murebe uko isakaye, murebe hari ukuntu bashyiraho n'igipangu, ibintu byose bwabirizwa, ibintu bifite sekirite. Ubukristo butumvira ni ikintu cy'ikirangare kiri aho. Abadayimoni bakaza bakinjira, abarozi bakaza bakinjira, bagakubita uraho warasambaguritse mu bitekerezo kubera wakuye mu kumvira.
Imana tubabarira ndashoje mbabwira ngo aracyari amahirwe Imana iramubwira Musa sawe wakwiye kumvira umushingana naguhaye nagutoranije ariko urakumvira ka usoma ijambo rimwe mwumva amahirwe aba kumvira utegeka kwa kabiri 28 reka dusome iryo jambo zose 28 utegeka kwa kabiri amahirwe aba mu bantu bumvira uvayo makuru haravuze ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana no kwitondera amategeko yayo yose ni wo kwitondera amategeko yayo utegeka uyu munsi yego Uwiteka Imana yawe izagusimbisha izagusumbisha amahanga yose yo mu isi kandi imigisha nashaka ngo dusititiza cyane nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe icyambere izagusumbisha amahanga yose mwumve tugabana gute aruzi ngo izagusumbisha amahanga yose mwumve uwo mugisha n'iki gikwanye nicyo icya kabiri kandi imigisha yose usomeka muri Rorani kandi imigisha yose izakuzaho ikugereho numvira Uwiteka Imana yawe uzagirira umugisha mu mudugudu aramuntu ufite ijambo ry'Imana Bibiri ijambo ry'Imana bashaka ko dusoma ako kantu muri Bibiri ijambo ry'Imana niko kabivuga neza ngadusomere pastor Bibiri ijambo ry'Imana irasoza 28 umurongo wa mbere utegeka kwa kabiri Bibiliya yera no Bibiri ijambo ry'Imana ego Bibiri ijambo ry'Imana 28 umurongo wa mbere 28 umurongo wa mbere nimugira umurava wo kumvira Uhoraho Imana yanyu ugeze gahoro pastor urabisoma neza cyane nugira umurava wo kumvira Uwiteka Imana yanyu ukubahiriza amabwiriza ye yose mbashikirije uyu munsi bashare kuzivuga neza abantu bashikirije uyu munsi azabatonesha muzoba barutonesha kuruta andi mahanga yose yo ku isi mwumve ubutunzi nimwumvira Uhoraho Imana yanyu azabaha iyi migisha yose kandi muyihorane ko baragaruka ngo niwumvira komeza azabaha umugisha abatuye mu mujyi abatuye mu mujyi n'abatuye mu cyaro vuga ngo mu mujyi nakuga nashaka umugisha abatuye mu mujyi n'abatuye mu cyaro mu mujyi n'amadolari n'amapawundi n'amakositime meza na za verite imigisha yo abatuye mu mujyi umugisha mu mujyi za forex n'abatuye mu cyaro ibata ihene inka mu mirima ibijumba inyanya za karoti benera biragaruka ngo niwumvira azagutonesha niwumvira wowe utuye Bujumbura uzagira umugisha mu mujyi n'ujya muri Amerika
uzagira umugisha mu mujyi muri Amerika n'uje i Burayi uzogira umugisha w'i Paris n'uba mu mujyi uzagira umugisha wo mu mujyi akantu kitwa ndi wowe. Imana bafashe hanyuma soza twabonye madamu acuzuzo tumuha ikaze yaba tumukomere amashyi menshi cyane ngo ntabutse Karibu cyane.